Ndizera ko mumeze neza kandi ko muri namahoro mbahaye ikaze mu nkuru n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi. Reka munyemerere mbagezeho amakuru mashya y'ibijyanye na Miss Rwanda bibyutse bivugwa cyangwa amakuru mashya agezweho ajyanye na Miss Rwanda muri rusange. Nkuko muri kubibona kuri ekra zanyu, iyo ni inyandiko iriho umukono wa Miss Nchuti Divine Muheto. Iyi nyandiko muriho mubona ikaba yashyize abantu mu rujijo hibazwa niba uyu Nchuti Divine Muheto yaba yatawe muri yombi cyangwa niba iyi nyandiko yabyutse icicikana ku mbuga nkoranyambaga ifite aho ihuriye nitabwa muri yombi ya Miss Iradukunda Elsa byamenyekanye ko yatawe muri yombi ku munsi w'ejo hashize ku cyumweru. Iyi nyandiko ya Nchuti Divine Muheto iragira iti: kubo bireba bose gutanga amakuru, njyewe Nchuti Muheto Divine Miss Rwanda 2022 ufite irangamuntu nimero 1297 oya nisomye nabi wana ni nimero 1271365 n'indi mibare ikaba iherwa na 16. Nyuma yo kumva amakuru avugwa kuri Ishimwe Diodone Arias Prince Kidi ukekwaho ibyaha bifitanye isano n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina yakoreye abakobwa bitabiriye amarushanwa ya Miss Rwanda, binyujije mu nyandiko makanye ko iryo hohoterwa ntajwe nakorewe ari imbere y'amarushanwa mu marushanwa ndetse na nyuma yayo. Ibihembo byose nasezeranyijwe ndetse n'umushahara byose bihabwa na kiguzi na ruswa nanze cyangwa sabwe. Iyi nyandiko ikaba yarashyizweho umukono itariki 28 z'ukwezi kwa kane muri uyu mwaka, isinywaho na Nchuti Divine Muheto. Iyi nyandiko kandi ikaba yarasinyweho na noteri witwa Uwitonze na Sila. Uyu nguyu urwego rw'ubugenzacyaha LIB rukaba rumaze gutangaza ko rwamaze kumuta muri yombi akurikiranyweho ibyaha bifitanye isano n'inyandiko mimbano. Ndetse kandi umuvugizi wa LIB Dr. Murangira Bitieri akaba amaze gutangariza Kigali Today ko yataye muri yombi uyu munoteri cyangwa uyu munoteri wafashije Iradukunda Elsa gusinya kuri izi nyandiko, ndetse akaba yavuze ko iperereza rikomeje kandi ko uzakekwaho ubufatanyacyaha azakurikiranwa nk'uko umuvugizi wa LIB amaze kubitangaza muri rusange. Amakuru ahari akaba yemeza ko uyu noteri ndetse na Miss Iradukunda Elsa bagiye bandikisha abatanze ubuhamya bagahindura amakuru batanze mu bugenzacyaha, bababwira ko ibyo barimo gukora ari mu nyungu z'ubutabera. Bikavugwa ko icyari kigamijwe ari ukugira ngo imbere y'urukiko hazaboneke uko Prince Kid azashinjurwa akagirwa umwere akarekurwa nakurikiranyweho ibyaha iperereza igerekana ko akurikiranyweho birimo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato, gusaba cyangwa gukora ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina no guhoza undi ku nkeke abifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina. Guys, iyi nyandiko ya Nchuti Divine Muheto ikaba yashyize abantu benshi mu rujijo, dore ko mu by'ukuri
kugira ngo hamenyekane itabwa muri yombi y'uyu Prince Kid, icyo ryashingiyeho cyangwa icyakurikijwe, hari amajwi yasohotse yafashwe n'uyu nshuti divine Muheto mu ibanga rikomeye, yerekana cyangwa ahishura umugambi Prince Kid yari afite kuri nshuti divine Muheto. Hakibazwa mu by'ukuri umuntu nk'uyu nguyu wafashe amajwi nk'aya ngaya ukuntu n'ubundi yakongera kugaragara nanone ashinjura Prince Kid, bituma abantu bajya mu rujijo. Mbibutse ko inkuru zitabwa muri yombi z'uyu Prince Kid zamenyekane cyangwa zatangiye kuvugwa itariki 26 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'ibihumbi 2022. Uru rwandiko rw'inshuti divine Muheto rukaba rwarasinyweho itariki 28 z'ukwezi kwa kane umwaka w'ibihumbi 2022, iminsi ibiri nyuma yitabwa muri yombi rya Prince Kid wateguraga irushanwa rya Miss Rwanda. Hagati aho kandi na kwezi kwari kwashira cyangwa hashize ukwezi kurengaho iminsi, nshuti divine Muheto abaye nyaminga w'u Rwanda. Ariko kandi ibihembo bijyanye n'imodoka cyangwa ikijyanye n'imodoka uyu nshuti divine Muheto akaba atari yahabwa iyi modoka. Hakibazwa ukuntu kuri iyi nyandiko uyu nshuti divine Muheto yasinyeho yemeza ko ibihembo byose yasezeranyijwe ndetse n'umushahara nawo yasezeranyijwe abihabwa, kandi amakuru ari hanze akaba yemeza ko imodoka yo uyu mwana w'umukobwa atari yayihabwa nk'uko mu bitangazamakuru bitandukanye n'ubundi byagiye bikunze kugarukwaho bivugwa ko imodoka uyu divine Muheto atarayihabwa nk'uko abandi banyaminga bo bamubanjirije imodoka zabo bagiye bazibona. Kuri ubu rero haribazwa ukuri kuri hagati y'uru rwandiko rusinyweho mu mazina ya nshuti divine Muheto naho nshuti divine Muheto ahagaze. Hakanibazwa kandi niba Miss Iradukunda Elsa ku munsi w'ejo byamenyekanye ko yatawe muri yombi yaregereye abakobwa bose akabasaba gusinya inyandiko zishinjura Prince Kid zemeza ko ntahohoterwa ndetse na ruswa y'igitsina aba bakobwa bigeze bakwa bari mu marushanwa, mbere y'amarushanwa ndetse na nyuma y'amarushanwa. Ibi rero bigakomeza gushyira abantu mu rujijo ku hazaza ha Miss Rwanda ndetse n'imitegurire yayo, ndetse bigatuma n'abantu bibaza niba hatari abandi bantu bashobora gukurikiranwa bitewe n'icyo iperereza riri bugaragaze. Kuko mu magambo y'umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Bitsiri nk'uko
yabitangarije Kigali Today cyangwa n'ibindi binyamakuru, ariko hafi yanjye mafite ibyo yatangarije Kigali Today. Avuga ko itabwa muri yombi rya Nyampinga w'u Rwanda w'umwaka w'ibihumbi 2017 Iradukunda Elsa, akavuga ko iperereza rikomeje kandi ko uzakekwaho ubufatanyacyaha azakurikiranwa. Haribazwa niba mu by'ukuri nyuma ya Iradukunda Elsa n'abandi ba Miss bari buze gutabwa muri yombi, cyangwa abandi bantu b'imbere muri Rwanda Inspiration Backup baza gutabwa muri yombi bakurikiranyweho ubufatanyacyaha cyangwa kubangamira cyangwa kutuma iperereza ritagenda neza muri rusange. Iyi nyandiko rero ya Nshuti Divine Muheto nago biremezwa niba koko ari Nshuti Divine Muheto wayisinyeho mu mazina ye bwite, cyangwa niba ari Iradukunda Elsa wifashishije Nshuti Divine Muheto kugira ngo umunsi Prince Kid yageze imbere y'urukiko azaburane hagirwe umwere ye gukurikiranwaho ibyaha iperereza ryagaragaje ko akurikiranyweho, kandi ibyo byaha bikaba byaramaze kuregerwa urukiko kugira ngo Prince Kid abikurikiranweho agirwe umwere cyangwa abiryozwe muri rusange. Kandi mbibutse ko ku munsi w'ejo mama wa Iradukunda Elsa yanyomoje amakuru yuko umukobwa we atwite inda ya Prince Kid, ndetse anahishura ko hari inyandiko aba Miss cyangwa abakobwa nubwo atigeze avuga amazina yabo basinyeho batanga amakuru yuko nahohoterwa na ruswa na guhozwa ku nyeke, mbese biriya byaha byose Prince Kid akurikiranyweho ko nta na kimwe kigeze kibaho mbere ndetse na nyuma y'amarushanwa nk'uko uyu mubyeyi ku munsi w'ejo yabitangaje. Rero turindiriye statement y'urwego rubufitiye ububasha, haba police haba lib cyangwa naje kuvuga ngo Rwanda Inspiration Backup kandi Miss Rwanda yahagaritswe, cyangwa na Nshuti Divine Muheto kubijyanye n'izi nyandiko ziri kujya hanze. Ubwo urunu rwa kabiri nyuma y'urwa Iradukunda Elsa rwagiye hanze ku munsi w'ejo, ubu urunu rwa kabiri rwa Nshuti Divine Muheto nyandiko zerekana ko mu by'ukuri nahohoterwa aba bakobwa uko ari babiri so far bigeze bakorerwa n'uyu Prince Kid watawe muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha lib. Ngayo nguko rero reka turindire ibiri buze gutangazwa n'urwego rubufitiye ububasha. Gusa hagataho kuri tweet ya mwene Karangwa, uyu nguyu ni umutwepu ngira ngo benshi muramuzi, abantu benshi bakomeje gushidikanya, harimo nk'uyu witwa Antoine wagize ati nge ndabona atari Muheto wabyanditse, none se yabeshya ko yabonye ibihembo kandi bizwi ko nta modoka bamuhaye. Menya bamubeshye pe, niko byumva. Abandi bati kwica iperereza. Abandi bati oh my god, Muheto arambabaje pe, nibe n'abandi bariyeho naho we utarahembwa n'agashahara kamwe. Abandi bati uziko mbonye ko noteri ashobora kuba yarasinyaga agatanga impapuro abandi bakuzuza imikono, kuko imikono yanditse mu mazina ntabwo isa. Mwitegereze murebe ruswa yarikora
ngaha aho nibereye. Ubuse uyu nawe baramufunga ko ubwe nawe ari kuyobya ubutabera. Witwa Umutesi Keri ya Keri ati maze twese twifata ku munwa. Ngayo nguko rero, reka tubifurize ibihe byiza kandi muhahe muronge. Turindiriye andi makuru mashya ku bijyanye n'iyi misi Rwanda. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibarinde naho ubutaha.